Murakoze gukurikirana imfashanyigisho zitegurirwa muri ECT, ishuri rikwigisha gukora ibikoresho by'ikoranabuhanga bigiye bitandukanye. Kuri uyu munsi mugiye kubana nanjye Jean Claude nk'ibisanzwe. Muri iyi mfashanyigisho yacu rero turarebera hamwe imikorere ndetse n'imiterere ya hard disk. Ese iyo hard disk yapfuye ni iki kiba cyangiritse muri yo? Ese ifite ibihe bicemo imbere y'ubwayo? Murabyibuka neza abo twabanye mu mfashanyigisho yabanjirije iyi, aho twareberaga hamwe imikorere ya RAM. Twasoje imfashanyigisho tuvuga ko tuzaza tureba kuri hard disk. Ndabibutsa ko tukiri gusobanukirwa ibice bigize mudasobwa. Ubundi iyo tuvuze hard disk tuba dushaka gusobanura igikoresho kibika amakuru. Ayo makuru ashobora kuba ari mu buryo bw'inyandiko, amashusho n'amajwi, cyangwa se ubundi buryo. Hard disk zibarizwa mu byiciro bitatu. Icyiciro cya mbere ni HDD, hard disk drive. Icyiciro cya kabiri SSD, solid state drive. Icyiciro cya gatatu cyiswe hybrid disk drive. Reka dusobanukirwe HDD. Icyiciro cya mbere, iyi hard disk drive idufasha kubika amakuru ari muri mudasobwa yacu. Bivuze ko kuba ducana imashini yacu ikaka, tukabona dokima zacu, tukabasha kuba twazifungura zigafunguka. Ibyo byose biba bibitse kuri iyi hard disk drive. Iyi hard disk drive ibika amakuru cyangwa se ibasha gukora akazi kayo ibifashijwemo n'ibice ifitemo imbere y'ubwayo. Reka turebe ibice bigize bumwe mu bwoko bw'iyi hard disk, aribwo SATA hard disk drive. Nituyifungura tukarebamo imbere tuzasangamo ibice bigiye bitandukanye. Reka duhere kuri data platters. Iki gice reka tukigereranye nka CD ibikwaho ya makuru yose. Iki gice kandi kibasha kuba cyabika amakuru hifashishijwemo ikoranabuhanga ryo kubika amakuru ukoresheje rukuruzi. Iki gice kandi kibika amakuru binyuze ku kindi gice bikorana cyiswe read or write heads. Uyu ni umutwe cyangwa se igice gishinzwe kwandika ndetse no gusoma ya makuru ari kuri ya plate. Ubwo nituvuga kwandika no kubika ya makuru, hanyuma gusoma no gusohora ya makuru tukabasha kuba twayabona. Hanyuma rero tugiramo actuators, utumoteri cyangwa se utudinamo dutoya dutuma cya gice cyacu cya data platters kikaraga. Impamvu iyo hard disk icometse cyangwa se iri gukora uba wumva ihinda nuko haba harimo ukwakwikaraga imbere y'ubwayo. Hatabayeho kwikaraga hard disk ntishobora gukora mu buryo bwo kubika amakuru ndetse no kukwereka amakuru ifite. Kuri hard disk uzabona hakenge aribwo buhumekero bwayo. Rero ntabwo umwuka uca muri ako kenge ngo uhite ujya mu bindi bice, habaho ikindi gice cya filter. Iki gice kirinda kugira ngo hatagira imyanda ijya muri hard disk imbere iciye muri ako kenge k'ubuhumekero. Hard disk zigira uburwayi bugiye butandukanye. Urakeka ari iki cyabaho igihe hard disk yikubise hasi? Cya gice cyiswe read or write heads cyangwa se wa mutwe uhita umanuka ukaryama kuri data platters. Iyo wakije imashini yawe ibyo bice byombi byakoranyeho, ni hahandi uzumva hard disk yawe iri kwikaraga ariko bya bice byombi birimo bikubana. Mbese kuki tuvuga ko ubuzima bwa hard disk bwagabanutse? Uko hard disk igenda ikora ndetse nuko ifatwa, ibyo biha ubushobozi bwo kuramba ndetse no gukora igihe kirekire. Hanyuma rero iyo hard disk idafashwe neza cyangwa se ngo ibungabungwe, ya head cyangwa se wa mutwe ushinzwe gusoma no kwandika ya makuru kuri data platters, ibyo bituma itakaza ubushobozi bwo gusoma ndetse no kwandika ya makuru. Bityo iyo dupimye hard disk na software zabugenewe, tubona ko yatakaje ubuzima cyangwa se ubushobozi bwo gukora. Ariho hahandi uzasanga bitera mudasobwa kugenda gake. Hard disk kandi ishobora gupfa wa mutwe ushinzwe gusoma amakuru, mudasobwa ikakwereka ko nta hard disk irimo kubona. Igihe wabonye ko hard disk ifite ibimenyetso byo gupfa, fata amakuru yawe ayiriho uyabike ku ruhande. Hanyuma uhindure hard disk yawe ushyiremo indi nzima. Nyuma yaho usubizeho ya makuru yawe mu rwego rwo kugira ngo wirinde gutakaza ya makuru yawe bya hato na hato. Reka tubane mu mfashanyigisho yacu izakurikiriye, aho tuzaba tureba ubusobanuro bwa SSD hard disk. Turebe naho bitandukaniye na hard disk. Kuki dukunze gukoresha SSD kurusha hard disk? Naho ubutaha, njye nitwa Jean Claude.